Muraho neza bakunzi babazatoha TV, twongeye kubasuhuza akane ka kanya tubagezaho ibiganiro byo muri ubu buzima turi kubamo, ndetse tukabagezaho n'imiti itandukanye mu buzima bwa buri munsi tubamo. Rimwe na rimwe rero hari igihe usanga umuntu agira ibibazo mu buryo bwo guhumana cyangwa se mu buryo bwo kurogwa, bityo yaba afite nk'umushinga yateguye gukora akabona urimo kugenda ucumbagira usubira inyuma, cyangwa se ugasanga niba wubatse n'urugo ugasanga ntago biri kugenda, yewe no mu muryango cyangwa se abana ugasanga naho nta mahoro arimo. Uyu munsi rero bazatoha nabategura ikiganiro kijyaniranye n'imbaraga eshatu umuntu ashobora gukoresha maze ibintu bikagahinduka, ibintu bikagenda neza. Nyine nk'uko tubagezaho imiti tugomba gukoresha kugira ngo dukire ibibazo dufite, kandi n'imbaraga z'Imana koko zikaza zikagaragarira mu byo yaremye. Yego rero ibyo byose rimwe na rimwe uzabibwirwa n'iki? Uzabibona cyangwa se uzabibwirwa n'uko uzabona hari ibiri kugenda bihinduka, hari ibintu bidasanzwe mu buzima bwawe. Waba uri umukobwa ugeze igihe cyo gushaka imyaka 21, cyangwa si ukurikije uko ubyumva wowe wumva ukeneye kubaka urugo, ukabona ugeze mu myaka 25, ukabona ugeze mu myaka 30, rwose nta muntu uri kuguhereza kado cyangwa se invitation ngo mupange uburyo mwubaka urugo, ndetse n'inshuti wari ufite ugasanga nazo zirimo kugenda zigushiraho, ugateretwa n'umusore umwe ukabona aragiye, wa kabiri bakaba batanu. Yewe dufite n'ubuhamya by'umuntu watubwiye ati rwose njyewe maze guteretwa n'abantu 30, ariko ntangazwa n'uko dupanga twanagera n'igihe cyo kurwubaka ngo turushinge, naramweretse no mu rugo. Hari n'uwatubwiye ati rwose ntacyo ntakoze no ku bintu nyine naramuhaye, murabyumva atari ko rwose naragerageje byaranze. Ati ntangazwa n'uko iyo ndangije kubikora mbona inshuti igiye. Aho ngaho se bujya urumva nta kibazo gihari? Kirahari. Yego rwose ntago byumvikana ukuntu umuntu yagira inshuti 30 maze ukaburamo uwo mushobora kubakana urugo. Undi ati rwose nashoye amafaranga 10 million, ntagenda mpanga butike ngacuruza, ariko natangajwe n'uko mu mezi atarenza abiri nagiye kubara nkasanga nta mafaranga nsigaranye. Aho hantu naho haba hari ikibazo. Ati kandi none gitangaje nta nubwo ninditse wenda mvuga ngo amafaranga ari mu gasozi. Yego izo ngizo nizanyatse tujya tubabwira nyine ugomba kwivura kuko uba warahumanyijwe. Hari igihe umuntu aza akagira gutya akakwaka amafaranga utazi icyo agiye kuyakoresha, hari igihe umuntu aza akakubwira ati mpa serivisi umvunjire, wamara kumuvunjira rwose kandi icyo gihe nta serivisi aba aguze cyangwa se afashe iwawe, kumbe we ahubwo hari ikindi kintu yashatse gukora. Iyo butike bujya rero wicayemo hari ibintu ugomba kuyikorera, ugomba kuyishinganisha ku Mana, ugomba kugira ibyo ukora rwose ukoresheje ubwenge Imana yaguhaye maze ukayirinda. Yego nk'uko dusanzwe tubona abantu bamwe bashyira abazamu ku mazu, abasekirite ku mazu, bujya burana uburinzi. Abandi nyine nabo hari igihe bagira gutyo ugasanga umuntu aragiye afashe ibintu bye abishyize imbere y'Imana mu buryo bumwe cyangwa se ubundi, dore ko ntabwo ari ukugenda uvuge ngo Mana ngo ibyanjye ndabikweretse. Haba hari icyo ugomba gukora kugira nyine Imana ibone ibyawe, cyangwa se ugire connection hamwe n'Imana bitari amagambo gusa. Yego kuko Imana ikeneye gukiranuka, igakenera n'ibikorwa, noneho bityo nayo ikaza igakorera muri twebwe, igakorera mu byo yaremwe, ubumana bwayo bukigaragaza. Yego ni zambaraga eshatu rero turimo tugiye kubabwira, tukakubwira ibanga wakoresha maze noneho ukagira ubudahangarwa muri ubu buzima, ukaba uwo gukundwa muri ubu buzima turimo bw'ibibazo bw'uburwayi
bw'isi nyine yagihinduka cyangwa se ukagira ubukire simusiga ndetse bwo ku rwego rwo hejuru ukoresheje y'amabanga atatu z'ambaraga eshatu tugiye kubabwira maze ibintu bigahinduka kandi ugakomera ukaba wo kwifuzwa ndetse ukaba n'ikirenga imbere y'abantu ndetse n'imbere y'Imana yego noneho twihuse rero imbaraga za mbere rero burya umuntu akwiye kugira ni ukuvuga ngo ubundi muri rusange umuntu agomba gusenga yego imbaraga ya mbere ni ugusenga yego iyo umaze gusenga rero burya hari uburyo umuntu asengamo noneho simusiga ugasanga Imana iragusanze ubuntu bw'Imana bubanye nawe burya iyo dusenga hari uburyo amasengesho yacu agira imbaraga akagenda akagera ku Mana Imana nayo ikohereza abamarayika bayo bakaza bakajya mu byacu bakadufasha mu gusenga rero hari igice tujya dusangamo rimwe na rimwe bujya niba turi mu buzima bw'umunsi ku munsi hakaba hari ibitwanduza hakaba hari ibyo bagenda batwoherereza kugira ngo bituvemo natwe ubwacu hari ibyo tugomba kubanza kwikorera burya iyo usenga tuzi ko amasengesho agira ibice bitatu hari igice cyo kwihana hakaba igice cyo gusaba hakaba n'igice cyo gushimira yego ibyo bice byose rero burya umuntu abagomba kubikurikiranya uko bimeze iyo wihana wihana bya bintu bibi wakoze uzi bigutandukanya n'Imana uzi bituma ubumana cyangwa se imbaraga z'Imana zidakorana nawe noneho ugire ibyabohoka ugire ibyo wakora ngo bigende neza urihana nyine bujya umwana wese asabye imbabazi umubyeyi aramubabarira n'Imana nayo ihora yicaye ku ntebe y'imbabazi iratubabarira yego iyo rero umaze gusenga nyine ugira gucya ugakora ikintu cyo kwiyiriza rimwe na rimwe iyo wiyiriza burya hari wa mwuka mubi haba y'amadayimoni haba bya birozi bagenda bakoherereza burya iramyuka mibi ntabwo ishobora guhangara kubana nawe cyangwa si kuba mu mubiri wawe rimwe na rimwe iyo wafashe umwanya wo kwiyiriza dore ko burya kenshi cyane iyo umuntu yari yagahaga rimwe na rimwe umuntu agira imbaraga z'umubiri ariko mu mbaraga z'umwuka usanga umuntu hari ahantu ufite imbaraga nkeya ubundi tujya tuvuga ngo umuntu ufite imbaraga ni umuntu wabashije kwiyima kurya cyangwa se niyo yarya akarya bice ariko noneho hariya rwose uzanareba umuntu wariye mu rugero niwe muntu uba ukomeye kurusha uwariye akagwa ivutu yego rero iyo ubashije kwigomwa karakanya ugatakambira Imana Imana nayo irareba ikavuga ati umuntu wigomye kurya kandi ibyo kurya bifite koko icyo ashaka ngomba kukimuha kuko aragikeneye ya myuka rero iragenda nayo igahunga bwa burozi nabwo bukagenda bugashonga Imana hari ahantu igukorera ibintu byinshi cyane icyo gice rero cyo gusenga ni igice kikubohora ni igice kigutandukanya n'imbaraga za Satani izindi mbaraga za kabiri rero twababwira ni ukuvuga ngo hari ubuzima abantu babamo umuntu agashaka ko Imana imugirira neza imukorera neza agashaka ko ibintu bye bigenda ariko noneho ugasanga hari ingeso zageze zimubata ingeso y'ubusambanyi cyangwa se ugasanga afite ingeso yo kunywa inzoga dore ko burya kenshi inzoga zijyanirana n'ubusambanyi bivuga ngo ubanza iyo wanyweye kugira ngo ukontorore ibintu by'amarari aba ari ikibazo kandi no muri Bibiliya haranditse ngo inzoga zirakubaganisha ushukwa nazo yego ntabwo ndi pasiteri ndi muganga njyewe ariko nyine ibyo murabizi ngo vino ni umukobanyi aho ngaho rero ku kintu cyerekeranye bujya no gusambana dayimoni zikunda cyane ubusambanyi dayimoni zikunda cyane
kwibera hari ahantu hafi y'igitsina kuko uko mwumva hari ahantu haryoherera ariko ni naho umutego bujya uburi niho umutego uburi bujya igihe cyose umuntu yasambanye noneho by'umwihariko akaba ari umuntu ubikora mu ngeso uragiye usambanye n'umuntu umwe uragiye wongeye usambanye n'undi muntu ibaze imyuka mibi buri muntu afite yose uraje uratwaye abadayimoni umuntu afite uraje uratwaye uragiye ufasha abandi hariya urumva nta kintu na kimwe ushobora gukora ngo kigende nta mahoro uzagira rimwe na rimwe hari igihe uzasanga mu bantu usambana nabo harimo nk'abadayimoni cyangwa se n'imizimu nibyo kuko hari abaduhaye ubuhamya batubwira ukuntu ubwo nyine nijoro iyo baryamye usanga ari gukora imibonano n'abantu atazi abo bantu abo bagabo abo bagore utazi nabo bohererezwa hari ibiganiro twagiye dukora harimo kiriya kiganiro cy'ukuntu cyangwa se ibintu bizakubwira ko wowe watanzwe ikuzimu ko wowe wibera ikuzimu ariho twahise nyuma tugaragaza na buriya buhamya bw'umuntu yaduhaye atubwira ukuntu nijoro abona abagabo baza kumusambanya ari mu nzozi yakanguka agasanga arabishaka icyo rero ni ikimenyetso twababwiye ko kigaragaza ko wowe bari abantu usambana nabo ni abadayimoni ni imizimu ni imyuka mibi iba iza kugutwara kugira ngo hano ku isi niba ufite n'umugabo nunareba uzasanga nyuma y'icyo gihe niba ufite umugabo muzashwana cyangwa se mutandukane mu rugo rwanyu haza ibibazo bitenda cya kintu cyakubayeho mu buryo bw'inzozi yego ni ukuvuga ngo rero burya ubusambanyi ntabwo ari ikintu cyiza rwose benshi hari abantu bazaba bafite amafaranga hari abantu bazaba bafite amamodoka hari abantu bazaba bafite imishinga bari gutegura ariko ikizagutangaza ni uko igihe cyose wowe uzifata ukajya mu busambanyi nucunga neza nyuma uzabona ibintu biri kugenda bishira uzagenda ubona ibintu biri kuyoyoka yewe reka nanguhe n'urugero ese buriya ntabwo ushobora kujya gusambana n'umugore cyangwa se n'umugabo ufite amafaranga ugure kuvayo utamuhaye ibihumbi mirongo itanu cyangwa se ijana nugenda ukabikora ku bantu icumi bantu makumyabiri urumva miliyoni izabigiye ibihumbi magana atanu bizabigiye kandi nyuma nureba uzasanga nta kintu wakuye hahandi na nyuma uzasigara ubishaka kandi wewe watanze amafaranga urimo kubara ariko wewe mu byo wakuyeyo uzasanga nta kintu na kimwe wakuyeyo rero Imana yanga ubusambanyi cyane cyane kandi imyuka mibi kiriya cyaha gikorerwa mu mubiri ni ukuvuga ngo haba harimo ikibazo haba harimo ikibazo ntukatekereze ko uvuyeyo gusa aho twabonye kubundi mbere mu Bisirayeli cyangwa se abantu b'Imana iyo umuntu yabaga yanasambanye yabaga abaye gicibwa mu miryango yabaga ahumanye aho kugira ngo yongere yinjire mu muryango yabanzaga kwihumanura yego izo ni imbaraga za kabiri rero burya umuntu ushaka kugira ngo atere imbere umuntu ushaka kugira ngo akire uburwayi umuntu ushaka kugira ngo ibintu bye bigende neza aba agomba kwirinda umwuka w'ubusambanyi yego umwuka wa gatatu cyangwa se imbaraga za gatatu ugomba nanone gukoresha cyangwa se kuronka kugira ngo ugirirwe neza kugira ngo ugire amahoro kugira ngo ugire inyungu yewe kugira ngo wirinde ibihombo mu buzima bwawe haba hari ibyo tugomba gukoresha nko mu buvuzi bwacu cyangwa se no muri Bibiliya uriya munyu w'inyanja ndetse n'amazi muri rusange rero bujya amazi ni ikimenyetso cyoza ni ikimenyetso gihanagura kigakuraho imyanda haba ku muntu cyangwa se ku bantu nibyo koko amazi rero twebwe twayahawe nk'ikintu kishobora kuduhumanura rero nk'uko tuzi ko imbaraga z'Imana zikorera mu bana b'abantu tukanamenya yuko hari uburyo zikoramo yego wowe umunsi uzafata aya mazi ukayahindura muri ubu buryo tugiye kukubwira
nta kabuza uzaba uri umuntu wo guhirwa. Icyo usabwa ni ugufata amazi yawe nimugoroba, wamara kuyafata ukayaraza hanze, ni amazi wateguye uri bwakoreshe, haba mu gukoropa cyangwa se mu kwiyuhagira, ukayashyira hanze. Warangiza bwacya mu gitondo ukagenda ugafata ya mazi yawe ukayazana, wamara kuyazana ukayashyira mu kintu uri bwogeremo, warangiza ugafata uriya munyu w'inyanja. Munyu w'inyanja no muri Bibiliya muzarebe hari umunyu w'inyanja ufite imbaraga. Muri Bibiliya uriya munyu usobanura ko ari umunyu nyine uryoshye ibiryo. Uri umunyu ni umunyu cya mbere urimo aside. Ahantu umunyu ugeze iyo ari ikintu kitari cyiza ubasha kumira cyangwa se kwirukana cyangwa se gushongesha bya bintu bibi. Umunyu bisobanura ngo niba ugeze ahantu hari umwana, ahantu hari imyuka mibi, umunyu uragenda ukabyirukana ukabimira, kuko uzagenda ufata umunyu ushyire ku giti nurangiza ucukure ubutaka ushyiremo worosemo gakeya, uzatungurwa cyangwa se uzatangara nyuma y'igihe gitoya nk'imisinga cya giti cyatangiye kuma. Bishaka kuvuga ko umunyu ni umuti ubasha kumira imbaraga mbi, imyuka mibi. Yego, nufata rero wa munyu ugakoresha na ya mazi, uzafata akunyu gakeya nk'akayiko gatoya bitewe n'amazi wateguye, cyangwa se ushobora no gukora amazi menshi cyane ugafata umunyu nk'ikiyiko ukawushyiramo. Gusa ariko ntabwo tubabwiye gukoresha umunyu mwinshi, kuko iyo ubaye mwinshi aba ari mubi, kuko umufaransa niwe wavuze ngo casse trop c'est mauvais, ngo iyo birenze ntabwo aba ari byiza. Birumvikana. Wowe numara gufata rero uriya munyu wawe ukawuvanga n'amazi, uzasenga uvuga ati Imana yanjye naranduye, cyangwa se hari imyuka mibi inzereraho ituma nakora neza, ituma ibintu bitagenda neza, nanjye aya mazi ndayasengeye ngo ahinduke amaraso ya Yesu Kristo, amaraso ya Yesu Kristo ahumanura, amaraso ya Yesu Kristo akiza, amaraso ya Yesu Kristo abohora. Nanjye aya mazi nahinduye amaraso mu izina rya Yesu, nangeraho anyoze ibyaha ibicumuro byose, maze nerede amhumanure. Ti uyu ni umunyu rwose ugera mu byo kurya, umunyu ugera mu bintu bishariye ukaryoherera, maze nanjye niba nasohoka abambona bose bankunde, mbe umuntu uryohereye, mbe uwo kwifuzwa, mbe uwo kugaragara neza. Yego, warangiza uti nikuyeho icyangiro, nikuyeho umwuka w'urwango, nikuyeho ikibi cyose kinzereraho. Warangiza uti ibiganza byanjye ndabihumanuye ndiyejeje. Yego, aho ngaho rwose ntakabuza uzaba ugiye gusohoka ujye gukorera muri za mbaraga eshatu twakubwiye, arizo mbaraga zo gusenga, arizo mbaraga zo kwirinda imibonano cyangwa si gusambana, arizo mbaraga zo kwirinda ubusambanyi, arizo mbaraga zo gukoresha amazi ahumanura n'umunyu, bifite imbaraga, bifite ubudahangarwa. Iyi cano rero ni Bazatora TV, tubagezaho ibiganiro by'ubuzima bwa buri munsi, harimo kubagira inama z'ubu buzima turi kubamo, ndetse mu kwiteza imbere, ndetse imiti itandukanye inyuranye, aho dufasha urubyiruko mu kwihangira imirimo ndetse binyuze mu ikoranabuhanga, tukabigisha no gukora imishinga ibateza imbere kandi iciriritse. Muduhamagare rero kuri zira nimero zacu 0788 2577 577, washaka ukatwandikira kuri WhatsApp turakwakira kandi tukagusubiza. Niba ukeneye n'ubuvugizi cyangwa se ubwunganizi bw'igitekerezo rwose ni karibu, ndetse n'igitangaje ku bantu bashobora gukenera ubundi bwunganizi nabo tubakorera ubuvugizi. Murakoze, turabakunda cyane. Mushiringa video, mugakanda ku nzogera
no gukora komanteri kugira ngo indi miti mukeneye tujye tuyibona, dore ko dukora ikiganiro duhereye ku byo mwadusabye duhari ku bwanyu. Murakoze, murakoze, turabakunda cyane.